Nawe igihe umuntu aba yakubwiriye ngo ukomeza kumurikanga inyuma uba uri gushaka iki? Igihe umuntu aba yababwiriye ntabwo muba murimo kumva. Urankatiye Vicky, urankatiye kweli. Ndakwiyamye, ndakwiyamye n'undi munsi. N'undi munsi ndakwiyamye. Babe, I can't let you. Baby. Subiza uko ngukunda. Baby se baby. Ntushoboye gukundana n'umurara. Genda ukundane na Kajya ibwami nyine. Wankunze utandeba se? Hari ikintu nagutwara? Gusa ntare bitu. I know one time uzongera unyenere kabisa. Uzongera unyenere kandi umenye ko ugiye nagukundaga kandi okay, it's fine. Ndagenda nyine. Urabinkoze sawa ntari bigenda ariko one time uzankumbura nanjye. Ibibazo byinshi ariko nyine harimo kimwe kindemereye. Ibibazo? Urabura rasi? Bakuraza hanze? Oya. Barya bakuziritse? Oya. None gute uvuga ngo ufite ibibazo? Nyine ibibazo mfite, ikibazo mfite ndatwite. Uratwite? None se kumbwira ngo uratwite none mbikoreye? Ngira ngo ungire inama. Ngira ngo ugire inama? Kujya kubikora utaje kumbwira ngo nze babikore mare. Cyo mbaza icyo ushaka kumbaza. Nyine umuhungu nyine yanenda ariko ari kunyihakana none nkora iki? Nenda none ndi gutinya kubimubwira. Gutinya kubimubwira se? Wakwikuyemo ubwo ukagenda ukabimubwira ukareba ukuntu ari bubyakire. Nubiceceka biragenda gute? Nende mbimubwire. Mbimubwire nyine. None ukumva ko kubimubwira ari ikibazo kirimo. Ugenda umubwire sibyo? Umubwire ati nkuzi twaryamanye waneye inda. Umubwire. Yo maniga. Kiri gute? Ni poa man, kiri gute se? Ya tuba tuburanye 4. Ya aho dusuri mu biki man, uracyategura imizigo uri gupanga imiriro ugiye kubatamo cyangwa? Urabyumvise ibyo ngubwiye? Ndabyumvise nuko ngiye kubikora nyine sawa urakoze. Nubimubwira nawe aragukubita. Kumva? Ankubita? Agukubita nyine. Ankubita Samuel iki naba nakoze iki? Genda umushinga we reka ataragushingaraza. Nyine mvana kuri izuba nigendere ngewe. Ibyo nkubwiye niba utabyumvishe ni ibyo sibyo? Ntiwongere kumuhagarika mu nzira. Cyangwa werekeze. Oya uramperekeza si wowe ntabwo umerekeza. Oya nkubwiriza utagukubita. Oya. Sinajya ubu ntabwo urongera kwiga. Sinajya kumubwira ko yaneye ndamuruje njyanye n'abandi bantu. Nahuruje. Sawa, gatugenda. Tugenda ubwo uraza kumbwira igisubizo yaguhaye. Cya danje. Efo nanjye maze iminsi ndi mu nyandiko nyinshi bya hatari ebana. Wumve ko noneho ebana nituza hazapfa umwana w'umunyarwanda kabisa. Ya ntaribi kabisa ntaribi. Ubu ni kwa Mire Street gutyo iri aho ndi kureba ibyo ari byo, ubu nta plot ndiho ariko goroba ndagufata turebe ko twari kodinga ikintu kiri heavy. Hapi ibyana narakatiye ntabwo nyikaraga ibyana biraze kubijyamo mfite n'amafaranga shumi yanjye. Nawe si ubizi ko aba ari ibisazi kweri kweri. Ndakubona baby. None nyuma y'igihe warankatiye waranyanze uragarutse. Ni iki kugaruye kweri? Birengeje ibyo wambwiye urabyirengagije kano kanya. No baby bitandukanye na bya bindi. Mbwira vuba mfite izindi gahunda ndi kwihuta bya hatari uri kubibona. Sanze ndi kuri phone hari boro ndi gupanga urumva ndi kwihuta. Mbwira vuba. Nyine ikintu nyine cyari kinzanye ngira ngo mbwire ko Unyibebeza abo mwana urabizi ntago nyigukunda. Twakatiranye subizi. Mbwira vuba, mbwira ibyo mbwira ndi kwihuta. Nyine bebe ndamubwira ko nyine cyagiye nyine twaryamanye waneye inda. Inda naguteye inda se yo mu ndobo ibaho. Wanteye indobo nanjye ngutera inda, ibyo bintu ukumva byahura gute? Bebe uranyihakanye koko. Ngo nde? Ngo bebe? Njye ntabwo ndi bebe wawe, urabizi twarakatiranye kandi wirinde ntongere kumbwira ibintu by'inda, sibyo? Oya shaka ibindi bintu mbwira ko nakubwiye ko ndi kwihuta ibintu by'inda se ko wacu tudatera inda ubwo. Oya ntongere kumbwira ibintu by'inda ubwo reka beniviriyemo kabisa. Oya shaka undi muntu yegeka aho ntabwo zapfata. Urasa n'umuntu ufite ibibazo, ibaze ko n'iri zuba rimeze gutyo utari kuryumva ko ryitaritse ubundi. Twareba n'ahandi hantu hari agacucu twaba twicare tukaganira fresh. Ntari ubwo twareba uko tugenda. Uri kumva ukuntu hano hantu ari fresh? Gusa kuki witaritse izuba ubundi uhareba? Hanyuma ni ibibazo. Ahubwo hano haboro bisa atari neza. Ntacyo batwaye. Ibibazo mfite ikibazo ko nabonaga utishimye. Ikibazo oya nta kibazo mfite. Nta kibazo ufite? Ntacyo. Ntuze wagerageje guhinduka nyine ukagaragaza ko wishimye. Ubona ko nanahageze basi. Ndishimye nta kibazo mfite. Sure. Okay. Ahubwo se ya gahunda nayo nakubwiye ngo meze. Gahunda? Iyihe? Kuba wanansura nyine ukambwira ibiporo birimo. Bya bindi se wambwiye? Ke nta kibazo ndahari. Tutana? Nanjye dore ndahari ahubwo ungeze n'Imana ngo uko unyuze hano nkanakubona. Okay. Noneho nishiremo igikuraje tugiye gucomoka nyine agasimba kahagwa. Nta kibazo. Ari tayari? Mfite imbaraga ndumva nuzuye. Kandi tayari. Keneye nubwo tugiye gucomoka nanjye ngutema. Nta kibazo. Ntarebe none.